tumenye inyigisho za Kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya Kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho Kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro tumenye inyigisho za Kiliziya. Nshuti bakunzi ba Radio Mara Rwanda, twongeye kubasuhuza tubifuriza amahoro y'Imana ho muherereye hirya no hino mukurikiye ibiganiro bitambuka kuri Radio Mara Rwanda. Twinje rero muri wa mwanya w'ikiganiro tumenye inyigisho za Kiliziya. Mu kiganiro cy'uyu munsi tugiye gukurikira inyigisho Padri Kazimiri Ruzindaza, umusaseridoti wa Diocese ya Byumba, yatangiye muri Paroisse Cathedrale Saint-Michel hari mu cyumweru cyo kwitegura umunsi mukuru wa Assomption. Muri inyigisho yagarutse ku marira ya Bikira Maria ndetse n'igisobanuro cyayo. Reka tumuhe umwanya atugezeho iyo nyigisho. Yesu Kristo akuzwe. Ndatangira nshimira uyu mwanya mumpaye kugira ngo tuganire ku marira y'umubyeyi Bikira Maria. Tuganira na padiri. Nari nagize impression yuko wenda ari nk'abantu 10, 15, ariko tugeze hariya twinjira ndikanga namubwiye eko ari benshi cyane. Mpita nibuka bise binyibutsa ikintu namaze kuri Radio Maria imyaka 6, ariko niba hari ikintu nigiye kuri iyo radio ni ukuntu dukunda umubyeyi Bikira Maria mu Rwanda. Ni somo nahakuye rikomeye cyane, ndetse n'abantu ntakekaga barampamagaraga kenshi nkabwa namwe se bati natwe nuko, ndetse n'abasilamu bakampamagara nkumirwa. Bikira Maria rero ninjira binyibukije experience nagize kuri Radio Maria yuko muri rusange dukunda umubyeyi Bikira Maria. Ni ikintu gishimishije cyane. Ntabwo ari inyigisho ngiye gutanga, ahubwo ni ikiganiro tugiye kugirana kugira ngo tuzirikane ibyaya marira yabereye hariya ahantu ikibeho. Ndabasaba yuko wenda dukurikiza ingingo eshatu tutari twavuga ku marira y'umubyeyi Bikira Maria. Ni ngombwa yuko tubanza kwibutsa ibyabaye mbere y'ayo marira amabonekerwa y'ikibeho kuva ku munsi wa mbere kuri 28/11/1 kugeza kuri uwo munsi tugiye kugarukaho, umunsi mukuru wa Assomption muri 82. Icyo ni icya mbere tuza kuganiraho. Icya kabiri turaza kwibaza amarira ya Bikira Maria koko ikibeho byagenze biti. Icya gatatu turazirikana aya marira turebe n'icyavuze mu buzima bwacu twebwe nk'abakristo b'iki gihe. Ndagira ngo ntangire rero kuri iriya ngingo ya mbere ibyabaye kibeho. Umwandikirwa ya mbere Bikira Maria yabonekera Alphonsine kuri 28/11 muri 81 havugiwe amagambo akomeye cyane uriya munsi, kandi mu minota mike cyane, hagati y'iminota 10 n'iminota 15 kuri uwo wa gatandatu mu masasita abonekeye hari ikibeho. Iyo mbisubiyemo kenshi birankanga cyane, kuko Bikira Maria ahageze uyu mwana amubajije, Bikira Maria yamubwiye ati ndi nyina wa Jambo. Yashobora kumubwira umubyeyi w'Imana nk'uko yabwiye Natali, ariko yakoresheje iriya nyito mu Rwanda cyangwa muri Afurika twari tumenyereye. Ariko nyamara ahandi yari izwi nk'iyo usomye mu nyigisho za Mutagatifu Agustini, cyane mu nyigisho ze za Noheli, akunze kwita iyi nyito mu zindi nimi. Nyina wa Jambo ayita le titre de précision cyangwa the title of precision.
kwa kundi ubwira umuntu utindikanaka ukumva atakwitiranya n'undi ukavuga uti njyewe ni Kazimiri Ruzindaza mwene kanaka bikira Mariya nicyo kintu yakoze mbere ndetse aganira na Natali nyuma aza kumusobanurira we yaramubwiye ati nge nitwa umubyeyi w'Imana nyina w'Imana bishatse kuvuga nanone nyina wa Jambo nabwiye Alfonsine ariko nakoresheje iryo zina kugira ngo abantu bumve uwo ndi we hakiri kare bo guta igihe bashakisha uwo ndi we ahubwo bumve neza ubutumwa nzanye nyina wa Jambo rero hari yabwiraga Alfonsine nk'umwana w'umukobwa uwariwe nyina wa Jambo ni nyina w'Imana ariko ntago ari nyina w'Imana data cyangwa nyina w'Imana Roho Mutagatifu ni nyina w'umucunguzi wa mwene muntu uriya mwana Alfonsina yabaye nk'utakara aramubwira ati ni wese nyina wa Jambo nawe aravuga ati nanjye nitwa Alfonsine hano uhita ubona ikigiye kubaho ibiganiro hagati y'umwana usanzwe na nyina wa Jambo na nyina w'Imana ni ikintu gikomeye ariko nanone kitoroshye yuko standard iba twakoresha ikintu kimeze gityo ziratandukanye cyane umwe avuye mu ijuru undi n'umwana asanze muri ecole secondaire Bikira Mariya kuri uwo munsi ikindi kintu yamubajije gifite amakuru akomeye cyane yaramubajije ati mu buzima bwawe bwa Gikristo ukunda iki mu buzima bwawe busanzwe ukunda iki biratangaje kuba umwana uri muri ecole secondaire mu ishuri umwana usanzwe ashobora gusubiza atyo yaramubwiye ati nkunda Imana n'umubyeyi w'Imana watubyariye umucunguzi arumva iyo usomye cyane cyane iyo usomye nko mu gitabo cya Nyakwigendera Misago ahantu yarahatinze cyane ndetse niyo urebye diary z'ababana Alfonsina yarabyanditse koko iyo uyisomye yarabyanditse ukuntu aya magambo yakoresheje twumve rero ukuntu Bikira Mariya yahise amusubiza ati nibyo aya magambo Bikira Mariya yakoresheje amusubiza abumbiyemo ubutumwa bwa kibeho bwose iyo usesenguye ibiganiro Bikira Mariya yagiranye n'aba bana kuva muri 81 kugera muri 89 aya magambo yonyine yitegereje yaramubwiye ati nibyo ati nanjye nje kuguhumuriza no kukumenyesha ko numvaga amasengesho yawe atariko bagenzi bawe bafite ukwemera guki ati nshaka ko bagira ukwemera aya magambo iyo uyitegereje niyo Bikira Mariya arekeraho hafi ubutumwa bwe bwari bumaze gutambuka muri iyi minota hagati ya 10 na 15 Bikira Mariya ikingenzi yari amaze kukivuga avuze ko ari nyina wa Jambo nyina w'umucunguzi yuko aje kuduhumuriza kutwibutsa yuko turi kumwe ikindi tugomba kwibuka nuko Bikira Mariya yabisubimo kenshi yuko bari abana igihe baganiraga yarababwiraga ati simwebwe mbwira ndabwira abana banjye bose ku isi yose ndetse naganiriye na numwe muri bo mubajije iki kintu ambwira yuko koko iyo baganiraga Bikira Mariya hari igihe yabarenzaga amaso ababwira ariko babona atari barebe ni ukuvuga ko aya magambo ni amagambo yabwiraga mwene muntu ku isi yose ni amagambo yambwiraga ni amagambo yakubwiraga hano rero Bikira Mariya yatambukije ikintu gikomeye cyane yuko aje kuduhumuriza twe nk'abantu aje kutwibutsa ko mu ijuru amasengesho yacu bayumva yuko amasengesho yacu bayaha agaciro sinzi yuko namwe wenda mushobora kuba mufite ikibazo nk'icyanjye rimwe iyo nsenga cyane tuvuga ari amasengesho yacu yo guca mu gitabo bla ngeraho nkibagirwa nkagira ngo wenda baranyumva namwe mushobora kuba mugira ku kabazo iyo amasengesho umuntu hari igihe yibagirwa akagira ngo wenda Imana ntiteze amatwi Bikira Mariya yaratwiyamye
yaravuze ati mumenye ko mu ijuru tubateze amatwi atahubwo musenge neza musenge nta buryarya musenge kenshi amasengesho yacu mu ijuru nayo agaciro cyane kurusha uko tubikeka igihe upfukamye ukavuga uti mana yanjye n'ikintu gikomeye cyane imana ibihindukiye kureba niko bikira Maria yatubwiye atubwira yuko amasengesho yacu afite agaciro gakomeye cyane ubutumwa bwa bikira Maria rero yarabukomeyeho cyane ku buryo uwo munsi yusomye mu diary ya Alphonsine bitewe ko amaze kubonekerwa kuri wa gatandatu yagize ikibazo kugira ngo abantu bamwemere nabasankugira ubwoba ndagira ngo duce muri ibintu tutari twavuga ibya Maria bitewe ko yari amaze igihe nawe arwaye ka malaria aravuga ati none byaba ari ikibazo cya kindi bikira Maria yaragarutse ninjoro aramubwira ati mbabajwe nuko abantu batemeye ko ari nge ibindi muri diary ya Alphonsine ntaga byandika atubwira ko baganiriye ku bintu byamurebaga n'umuryango we ndetse batubwira ko ibyo bikira Maria yavuze ko amazi iminsi yumva Alphonsine yaramaze iminsi ibyumweru ndakeka bibiri asabira ababyeyi be bitewe ko yaramaze kubona ko bagiye gutandukana muri Afrika mu Rwanda umwana w'umukobwa yababyeyi batandukanye ni ikibazo gikomeye cyane ahomba ndi mu ishuri ry'abana ariko ejo bundi umukobwa yaranyegereye mu wa gatandatu arambwira twaje ati nsabira ntago muvugiye amabanga mumbabarire ntago ari ibanga cyane arambwira ngo yo yumvirije ababyeyi be baganira shaka kumubwira kujya ujya kubumviriza aho yo chapitre ndayihorera ati mfite ubwo bako bagiye gutandukana ko papa akunze kubwira mama ngo yamucinya umwana ukuntu yabivuze nange narikanze mpita nibuka umwana w'umukobwa ku myaka ye kugira ngo akure atari kumwe na mama we nicyo Alphonsine yaramaze iminsi abwira umubyeyi bikira Maria kandi aje aramubwira ati nakumvaga Alphonsine abwira ati ati buryo wanyumvaga agira ka kabazo mbabwiye bamwe dukunje kugira uvuga bura warangiza kwigendera kugira ngo mabonekerwa yakurikijeho ndagira ngo ducemo turebe ukuntu bidutwara kuri ariya Maria arongera abonekera Natali nawe yaramaze iminsi abona ibimenyetso ko bishoboka ariko ibyabaye kuri Natali ntago mitindaho bitewe ko mubizi yaje amubwira yuko isi imeze nabi cyane ndetse umwana w'umukobwa wari ufitiye gahunda niyo uganiye na Natali arabikubwira nk'uko twese umwana agenda kuri afite gahunda ye Natali yari afite gahunda yo kuzaba umwarimu kazi ndetse azi naho azasaba akazi kugira ngo afashe famiye ye ariko bikira Maria amubwira ati ibyo urimo ntaho bihuriye n'ibyo ndeba ati isi meze nabi cyane abantu bigometse ku mana hirya no hino ati abantu ndababona bameze nk'impumyi zitonze umurongo zigiye kugwa mu rwobo abwira Natali ati icyo nagusabaga sigara hano ikibeho umfashe mu bubabare bwawe dusengere isi turebe ko abantu bakwisubira kuva icyo gihe kugeza na n'ubu ko bikira Maria yaramubwiye ati hasigare kugeza igihe nzakubwirira twe nk'abantu turabona hashize igihe kinini ariko nyamara iyo urebye igihe ubuziraherezo lota eternel eternal time cyangwa igihe ku mitekerereze y'Imana ntawe bihuriye n'igihe cyacu nubwo turavuga imyaka yose amaze yo kuri bikira Maria umenye wenda ari nk'iminota ibiri ariyo cyangwa isaha imwe bitewe ko we arareba kure arareba isi yose arareba akamaro kari amasengesho ye undi yakurikijeho ni Marie Claire we utaremeraga na gake iby'amabonekerwa kibeho ariko batubwira ko nawe bikira Maria yaramaze igihe amutegura nawe rero amubonekeye kari akantu kagahinda bikira Maria afite
ko kubona abana be kuri isukuntu twitwara nawe nibyo yamubwiye yaramubwiye ati ndagira ngo wige ishapure y'ububabare kandi uyigisha abantu basenge basabira isi iyo ngingo ya mbere iratugeza ahantu hakomeye nubwo bikira Mariya ubwa mbere iriya myaka ya mbere yabonekaga batangara bati ni umutegarugori mwiza cyane uvuga neza w'umumama ubegereye biratangaje bari abana iyo bababazaga bikira Mariya imyaka bamubonagamo bavugaga ko ari nko myaka 22 yarabegereye cyane nubwo bamubonagamo icyubahiro gikomeye cyane ubwiza bukomeye cyane ariko byacagamo bakaganira nka bakobwa basanzwe ndetse batubwira ko komisiyo ya teoloji rimwe yabashyize iruhande irabwira iti nimujya muvugana na bikira ntimukamumenyere cyane umushake kumuhobira barabiyama bati mujye mumenya kuriya ntago ari umwana nkamwe Alfonsine ati nuba wabanje ati nubanza kudukinisha ati kandi rimwe tuba tubona twegeranye cyane Bikira Mariya kimwe mu bintu bitangaje mu mateka y'amabonekerwa ku isi hose amabonekerwa ya kibeho afite ikintu gitangaje cyane n'ukuntu Bikira Mariya yinjiye mu muco wacu w'abanyarwanda yavugaga ikinyarwanda agaca imigani abana bakikanga ku buryo ntacyo wamuhisha ntacyo wahisha hari umuntu muganira ukumva ntacyo wamuhisha namwe mujya mubibona cyangwa wakubeshya ugira ngo uramubeshye ntabwo ushobora kumubeshya ko abakuzi ejo bundi mbabarire ndavuga ibintu rimwe nkibuka iby'abana mbamo ejo bundi hari umukobwa waje arambishya nari mu biro iwanjye abakobwa barangije ibizamini bashaka gusohoka nyuma narababajije nawe mumbwira ukuri muragarutse barambwira ati twakubeshye twashaka kujya kugura inshyushyu ariko kuko bari bazi ko ntaza kubaha uruhushya umwe yarirwaje noneho undi araza uriya warembye undi amufashe baravuga ati padiri natubona ntabwo yanga kuduha uruhushya baraza umwe ataka ariko bitewe ko njye ntabwo ndi umwana nkabo ndebye uwo mwana wavugaga ngo ararwaye nsanga ni muzima ibitama by'ukuntu byari bimeze kuko umwana urwaye yumva ubonye uramumenya sibyo ra iki gikobwa rwose cyari kizima neza ariko nkavuga nti ntago bacinka amabere iyo bashaka kumbeshya ngo basohoke ni ibintu bisanzwe by'abana sibyo ra nabwiye nti mugende ntimutindeyo ariko nimugaruka muce hano menye igihe mwaciriye iby'abana rero baje bibagiwe ko umwe muri bo yari arwaye nanjye sinabitindaho ndavuga nti icyiza muje hakiri kare nimusange abandi impamvu babwiye icyo kintu ni uko hari umuntu mushobora kuganira akaba kumva neza sibyo ra kimwe mu bintu bitangaje kibeho ni ukuntu Bikira Mariya yaje ari umunyarwandakazi murumva icyo bishatse kuvuga reka nyibasubiriremo Bikira Mariya hari ikibeho yari umunyarwandakazi neza n'ikimenyimenyi ntabwo yashobora kwinjira muri kiritire mu muco wacu ngo abwire Natalia ngo sigara hano mwana w'umunyarwandakazi kuri ya myaka wamubwira gusigara ubuzima bwe ikibeho hariya byakugora ntabwo wabwira Alfonsina ibintu yamubwiye ngo abyemere Marie Claire yahise ahinduka aho tuganisha ni he rero nubwo aba bana bose ishusho bari bamaze gutanga ari ishusho y'umubyeyi wishimye uza bakaririmbana uza akabigisha indirimbo ndetse bagatangarira ubwiza mutagatifu Agustini yanditse ku bwiza bwa Bikira Mariya mutagatifu ndamuvuga cyane bitewe ko nkunda inyigisho ze bita Christmas Sermons Le Sermon de Noël de Saint Augustin avuga Bikira Mariya ku buryo budasanzwe bitewe ko kuri we Noheli yayitwaraga nk'umunsi mukuru wa Bikira Mariya
kandi koko umubyeyi yabyaye umwana uwo abari umunsi mukuru atubwira rero ko atabitinzeho ushaka kumenya ubwiza bw'umubyeyi Bikira Mariya watekereza kumwubatsi kabuharikwe umuntu abantu batangarira ku isi yose aramutse ashatse kwiyubakira inzu ye mwakumva ukuntu iyo nzu yabisa mutagatifu Agustini ko yasobanuraga ubwiza ati Imana itaravuka yabanje kwiremera nyina yabanje kurema nyina kugira ngo abe ariwe uzamubyara aho rero uhita wiyumvisha nkuko mutagatifu Agustini atubwira ubwiza bwa Bikira Mariya yuko atandukanye natwe abantu basanzwe aho nshaka kugera nihuse rero nuko nubwo ibi byose tubonamo ibyishimo ariko nyamara byatambutsaga igitekerezo cya Bikira Mariya ku butumwa bwe bukomeye cyane bwo kuvuga ati nimwicuze amazi atarari inkombe ubu butumwa rero yabutuzaniye akoresheje ururimi rw'amarira abona bimeze nk'ibyanga araza aza arira ku munsi wakabaye umunsi mukuru we wa Assomption muri 82 mbere gato yari yabonekeye ikibeho nanone kuri 25 z'ukwa gatandatu muri 82 ababwira yuko azagaruka kuri 15 z'ukwa munani abantu bahita bumva yuko azaba ari ikirori gikomeye cyane batubwira ko ayo mabonekerwa yari atandukanye n'aya mbere bityo ko abantu baje ari benshi cyane baje kwirebera Bikira Mariya uririmbira ikibeho bati noneho abana azabigisha indirimbo nyinshi kuko ari umunsi mukuru we ni umunsi w'ibyishimo batubwira ko ikibeho icyo gihe iyo usomye nanone igitabo cya Musenyeri Misago atubwira ko hari abantu bavuye mu bihugu duturanye byinshi cyane bari bari ikibeho ibi ndabivuga mbizi ko namwe hano hari abantu bari bariyo ikibeho kuri uriya munsi ibyabaye rero Bikira Mariya aje abana biteguye kubyina bazi n'indirimbo baza kumubyinira Natali yamubonye agwa hasi kuko yaje arira amarira ajenga mu maso Natali amubwira ati mubyeyi ubuse ni ibiki umunsi mukuru wawe urarira abari bahari ntago bumvaga ibyo Bikira Mariya yavugaga ariko Natali baramwumvaga ibyo avuga Bikira Mariya arira aramubwira ati mubyeyi wacecetse turashaka kuririmbira ati ntabyo kuririmba uyu munsi nabirimo arongera abonekera Alphonsine arongera abonekera Marie Claire Bikira Mariya icyo gihe muri ayo marira yarababwiraga ati ndaza mbasanga mu kampunga ndabazanira ubutumwa bukomeye cyane ntabwo mubyitaho ati ndareba imisozi hirya no hino ubugome burakabije ubwicanyi burakabije ati nabona imirambo ku misozi hose ati nabona imigezi yuzuye amaraso ati ubwicanyi buri hano ati umuntu yigometse ku Mana umuntu agashaka kwicuza ngo ave mu byarimo abana nabo bakarira batubwira ko nge ntago nariyo ariko iyo nganiye n'abariyo n'abantu bariyo benshi bararize kuri ingingo naganiriye na dokiteri umwe wariyo warushi wari muri komisiyo y'abaganga ndamubwira wowe wumvaga umeze ute uwo musaza ikintu yambwiye cyarankanze yarambwiye ati padi ati amarira y'umugabo atemba ajya he ati nanjye nararize ati ariko mukurira nkavuga nti biriya bintu Bikira Mariya avuga ati ahantu bizaba bazaba bagize ibyago murumva ubwo ni muri 82 Bikira Mariya ibintu yabonaga hari ikibeho ubwicanyi amaraso imitwe yijugunye hariya umunyarwanda icyo yavuga ati abantu bazagira ibyago biriya bintu bikaba iwabo nabo gusabira ubwo ni ryari muri 84 ibyo twaciyemo muri 94 ntago nirwa mbisubiramo hano mbisubiyemo mwavuga muti urarondogora mu biki nta utabizi ariko icyo gihe mu Rwanda twumvaga ari ikintu cy'abandi
twumvaga atari ikintu cyaba mu Rwagasabo. Ibyo bintu yavugaga ntabwo byari byacu. Ndetse benshi bavayo baravugaga ati ahantu biriya bintu bizaba. Oh, baragowe. Nta watekerezaga ko no mu Rwagasabo byahaba. Aya marira rero y'umubyeyi Bikira Mariya na marira adukanga koko. Ariko iyo tuyaganiraho nk'uyu munsi hari inyandiko ikomeye cyane tugomba kubanza tukibuka ko atari ubwa mbere mu mateka yo kubonekera. Bikira Mariya yari yarariye ahandi, yari yarariye La Salette mu Bufaransa muri 1946 arira imbere y'abana babiri bato. Abana bamubonye arira ntibamenya ko bwa mbere ari Bikira Mariya. Karagahungu n'agakobwa baragiye amatungo yabo, kamwe kabwira mugenzi wabo ati uriya mubyeyi agomba kuba yababajwe n'abana be. Menya abana be bamuhemukiye, ariko bitegereje bati ntabwo ari umuntu usanzwe, bitewe ko babonye ukuntu asa atari umuntu usanzwe. Uko Mutagatifu Agustini atubwira, ubonye Bikira Mariya ntabwo wamwitiranya n'undi muntu. Buriya Marie Claire kintu nawe yakoze kintangaza cyane kidutangaza twese, nuko Alfonsina we yaramubajije ati mubyeyi uri ndi nyina wa Jambo. Abantu babwiye Natali nawe uzamubaze, umubaze uri ndi. Aramubaze aramubwira ati ndi nyina w'Imana, umubyeyi w'Imana. Marie Claire abonekewe abantu bamugiye mu matwi bati nawe mutubarize n'indi. Mariko arababwira ati ntabwo ubona Bikira Mariya nk'umubazi wariwe. Ati sinatinyuka kuko uramubona ukabona ari we. Kandi koko Bikira Mariya yaremwe nk'umuntu nibyo, ariko aremwa mu buryo butandukanye n'ubwacu. Abanditsi bamwe bakunze kumwita l'homme par excellence, the human being par excellence. No kuvuga ko hari rukuruzi dufite atigeze amenye Imana ya murinzi. Nkuko twavuze Mutagatifu Agustini atwibutsa ko Bikira Mariya yari ingoro y'Imana kandi yaremwe n'umuhungu we. Kaka navuga ati tekereza nawe umwubatsi kabuhariwe ugiye kwiyubakira inzu. Marie Claire rero we ntabwo yabajije. Birakomeye naho ubuhanga buhanitse
uyu munsi rero aya marira y'ikibeho akomeje kutubwira ibintu byinshi. Icyambere tugomba kwibaza ninde waririraga hari ikibeho, ntago ari umuntu usanzwe. Ninde waririraga hari ikibeho, ntago ari umuntu usanzwe. Ejo bundi arakanibutse nanone mu bana tubana ku ishuri, ejo bundi hari umwana aho ku ishuri mba wasimbutse urugo, umwana w'umuhungu asimbuka urugo. Aho rero kugira ngo tugire ka discipline yasimbutse urugo, natwe tuba tumeze nk'abana, duhamagara umubyeyi bla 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 bla, ngwino urebe, nuhagera kandi uragura umufuka wa sima iby'abana kugira ngo ibyo bintu bicike. Umukecuru aje ubyara umwana, ikintu cya mbere cya nkubise mubonye numvise ntagombaga kumuhamagara. Navuze niyo mbimenya ntagomba nahamagaye umukecuru, ariko yahageze byarangiye numva mwaye cyane. Namusuhuje ati ni mama kanakamwa. Ndavuga ha, umwana araza, umwana umukecuru ahita amubwira ikintu cyankanze, arambwira ati wa mwana uzi ukuntu tubayeho, uzi ukuntu so yadusize, urumva none n'ibi bintu ukora. Ariko mu kuganira yarambwiye ko amafaranga azanye y'umufuka wa sima yari yayagujije. Ndamubwira rero nta kibazo, nanjye naratinye kuyakoraho, ndamubwira nta kibazo buyabitse, ariko reka umwana aze umwihanangirize. Arambwira ati ntabwo nyishyura, nagenda uyishyure uwo wayagujije. Yaragiye kumubwira ati padi, ndamubwira rwose ba wihanganye. Umuhungu waraza, umubyeyi amubonye ararira, twicaranye ararira, arize mbaza uwo muhungu, namwasha uyu uriri imbere yawe n'indi ni nyoko kubyara. Ubuzima ni ishuri. Uyu mwana yanyigisha ikintu gikomeye cyane. Muzi ikintu umwana yakoze? Umwana yarahagurutse apfukama imbere ya nyina amusaba imbabazi. Indumirwa nyina arihanagura. Kuko umwana namaje uyurira ninde koko? Ni umubyeyi wakubyaye, ni umubyeyi waruhije, umubyeyi waguhetse. Uraza ugakora ibintu gusa wungura umusitari ukazana umukecuru kurira. Umwana arahaguruka arapfukama amusaba imbabazi. Ndumirwa. Umubyeyi agiye kugenda mbanza kubwira umwana ntisohoka. Umubyeyi arambwira ati nanjye birantangaje, ati uyu mwana ubundi yakoresheje akantu ngo umutwe urafunze, ati ariko birantangaje. Ndamubwira rero kariya akantu karamukanze, mubabarire ntazongere. Nanone umwana ndamubwiye nti herekeza nyoko. Umwana agarutse yaraje ansaba imbabazi nanjye, ati ntabwo nzongera. Ati kiriya kintu urakivuze ndikanga, kuriza mama hano ku ishuri. Bikira Mariya aje ikibeho rero hafi nuko bijya kumera. Tugomba kwibaza ninde waririraga ikibeho. Waririraga ikibeho ntago ari umuntu usanzwe, ni nyina wa Jambo. Nyina wa Jambo bivuze nyina w'umucunguzi wa mwene muntu. Ni ukuvuga ko nawe yatubwiraga ikintu kijya gusa nka kariya kantu nabwiriya musore w'umusitari. Bikira Mariya icyo yavugaga hariya, yaravugaga ati ntago muzi umwana wanjye ibintu yaciyemo ari mwe apfira. Ntago muzi ikiguzi, ntago muzi ububabare yaciyemo, ntago mubyitaho. Bikira Mariya hariya yariraga rwose atwibutsa ibintu bikomeye cyane, atwibutsa ukuntu tutita ku gaciro Imana yaduhaye twe nk'abantu, yuko tutari abantu basanzwe, tutari abantu batereye aho, turi abantu b'Imana. Bikira Mariya nanone hariya akatwibutsa uruhare nawe yagize. Kuko Bikira Mariya uretse kuba wenda yusomye ku bintu bijyanye n'umubyeyi Bikira Mariya Vatikani ya kabiri yatangiye, idufasha kumva Bikira Mariya nk'umuntu udutambutse cyane, ariko nanone ikadufasha kumva nk'umuntu nkatwe, nk'umuntu wabyawe n'ababyeyi be agakura akabaho nk'umuntu. Aha rero Bikira Mariya yatwibutsaga uruhare afite nanone
ubutumwa afite cyane cyane mu ivuka rya Kiliziya. Bitewe ko batubwira ko Bikira Maria abyaye Yesu twita umutwe wa Kiliziya, natwe atubyara nk'aba Kristo. Nka Paulo abisubiramo cyane mu nyigisho ze mu ibaruwa yandikiye Abanyefezi, akavuga ati Kristo ni umutwe wa Kiliziya, twebwe tukaba umubiri wa Kristo, ingingo z'umubiri umwe ari wo Kristo. Bikira Maria ni umubyeyi wacu, we wabyaye umucunguzi wacu. Bikira Maria akaba nanone umubyeyi wa Kiliziya. Niyo mpamvu umwe mu bantu bigishije neza ku marira y'umubyeyi Bikira Maria ni umutagatifu Papa Paul Yohani wa kabiri. Hari inyigisho yatangiye Isirakuza muri Sisili bitewe n'itumanaho umuntu na nimugoroba hano ashatse yayisoma, iri mu Gitaliyani, mu Gifaransa no mu Cyongereza, ku itariki ya gatandatu z'ukwa 11 muri 1994, avuga ku marira y'umubyeyi Bikira Maria. Akatubwira ati muramenye, nimukajye muyitiranya nk'amarira asanzwe. Ni ikimenyetso gikomeye cyane, gifite ibintu byinshi bibyishye inyuma. Kandi koko nibyo tuvuze, yariraga nk'umubyeyi w'Imana, atwibutsa urukundo rw'Imana Imana ifitiye abantu, twe tukaba duhemuka. Yariraga nk'umubyeyi wa Kiliziya, ari amarira ya Kiliziya. Kiliziya nayo yari ivuga ati nirwa nigisha gategesimo wapi nabo bigenda. Akatubwira ati ni amarira y'umuntu ushyira mu gaciro, kwa kundi umuntu abona imyitwarire ya muntu umuturanyi akabimugayira, bise byo ntibibaho, akamugaya akavuga ati biriya ntago ari byo. Amarira Bikira Maria nuko yari ameze hariya ikibeho. Mutagatifu Agustini nanone akatwibutsa ati Bikira Maria yagize uruhare rukomeye cyane mu ivuka rya Kiliziya igihe yari ahagaze hasi y'umusaraba. Batubwira ko muribuka Yesu apfira ku musaraba, batubwira ko Bikira Maria, Yohana bivuga neza umutwe wa 19 umurongo wa 20 aravuga ati iruhande rw'umusaraba wa Yesu hari hahagaze nyina na nyina wabo Maria muka Kilopa na Maria Magdalena. Yesu abonye nyina ahagararanye na wa mwigisho yakundaga, abwira nyina ati mubyeyi dore umwana wawe. Abwira na wa mwigisho ati dore nyoko. Guhera icyo gihe uwo mwigishwa amujyana iwe. Abantu benshi banditse kuri ivanjili batangarira kumva ko Bikira Maria hasi y'umusaraba yarahagaze. Kamere y'umutegarugori ntagire unyumva nabi. Kamere y'umutegarugori ntabwo ari uko imeze, sibyo ra? Bikira Maria hasi y'umusaraba nk'umutegarugori kuba yarahagaze yemye kuri iyo ntago bisanzwe. Yari gucika intege agakora iki? Akicara hasi y'umusaraba igihe cyose yarahagaze. Batubwira ko Bikira Maria ku musaraba ryari ishuri rikomeye cyane, ko yatekereje ibintu byose yabikaga ku mutima atari yarasobanukiwe, ahita asubira inyuma arabibona, ndetse ajyanye n'intumwa. Nubwo bitavugwa niwe wari uzikuriye hariya, ariko mu kwicisha bugufi cyane, intumwa imbaraga zazivanaga ku kintu kimwe yuko bari kumwe na nyina wa Yesu. Ariko mu kwicisha bugufi ntawe tubona yuko Bikira Maria abaha amabwiriza, oya, ariko yari ahari. Ndetse imwe mu nyito ya kera cyane y'umubyeyi Bikira Maria ni umwamikazi w'intumwa. Mu kinyejana cya gatatu, ikinyejana cya kane kugera mu kinyejana cya gatanu, iyo nyito irakomeye cyane, Bikira Maria umwamikazi w'intumwa. Kuko bibukaga yuko we aho yari yicaye yari ayobowe na Roho Mutagatifu ku buryo butandukanye. Bitewe ko muri Gaburiyeli yahise amwibutsa yikanze amubwira ati tugiye kubyara umwana, ati bite? Amubwira ati wowe uri kumwe n'Imana mu bundi buryo. Bikira Maria rero hariya ari ikibeho, ibyo bintu byose byarimo, yibuka ububabare bw'umwana we, yibuka ukuntu dushaka kwigomeka ku mwana we, yibuka ukuntu
kwivuruguta mu byaha yatureba akabona tumeze nk'abana nk'abana tuvuga ngo babastari batonze umurongo bagiye kugwa mu cyuho akavuga ati nyamuneka nyamuneka nimwisubire aya yari amarira y'umubyeyi ariko twebwe mu Rwanda hari ikindi kintu gikomeye cyane aya marira twibutse yari amarira y'ubuhanuzi Bikira Mariya ahagaze hari ikibeho arira buriya yabonaga ibintu ku buryo budasanzwe muri 82 yariraga abona imbere bitewe ko ijisho ry'umuhanuzi nta kiri koma imbere no kuvuga ko yabonaga ibintu 83 90 bla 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 imyaka n'imyaka 100 iri imbere byose yarabibonaga akarizwa n'uwo muntu areba Bikira Mariya nk'umuhanuzi kazi ahagaze ikibeho muri 82 yarizwaga n'ibintu bibaho uyu munsi yarizwaga n'ibintu byabayeho muri 94 yarizwaga n'ibyo yarebaga icyo gihe muri 82 birimo kuba uyu munsi twicaye hano tutatinya kuvuga aho igihugu kimwe gishobora kuvuga ati tugiye guhana ikindi tugishwanyaguze isi bikayobera isi kabura uko bigenze kandi intambara z'iki gihe iyo urebye abantu bapfa nta witsinda sinzi ko umuntu yavuga ko atsinze intambara runaka amaze kwica 2 million z'abantu cyangwa 3 babutsinze ikize ntacyo hapfiriyemo impinja hari bitaro ushwanyaguje bigapfiramo ababyeyi babyara watsinda iki kandi uba wiyibagije kariya kantu twavuze uburyo bw'Imana wende umwe yambwira ati ariko ibyo ntago bitureba hano ariko hari abo biturebera ko bariya ni abantu tutavuze hano mwese murakurikira kundusha ntago wavuga kuri mukuri ibyo byose kubivuga aho ngarukira njye handeba ku byo tuganira ni ukuvuga ko Bikira Mariya icyo gihe nabyo yarabirebaga bitewe n'ijisho ry'ubuhanuzi yarebaga ibizabaho mu myaka 100 agasuka amarira abana bakavuga ati urarizwa n'iki ngo n'abana bakigaragura hasi bakarira urarizwa n'iki yari amarira ya kibyeyi yari amarira y'ubuhanuzi bukomeye cyane bitewe n'ibintu yarebaga byari bigiye kubaho bizabaho Bikira Mariya akarira avuga ati umuntu ameze ate abaye ati kuvuga yuko ari amarira y'ubuhanuzi ni ibintu byoroshye kumva yuko imwe mu nyito za Bikira Mariya zikomeye ni ingoro ya Roho Mutagatifu Bikira Mariya nk'umukobwa usanzwe yari arinzwe na Roho Mutagatifu ku buryo budasanzwe bitewe ko yari ingoro y'Imana bitewe ko ahantu Kristo yagombaga kuba ntago hari kuba ahantu haranzwe na rukuruzi yacu irukuruzi yacu y'icyaha cy'inkomoko ni ikintu gikomeye no mu bana bato umwana ukiga kugenda ejo bundi hari ahantu nari mu isoko noneho umwana umwe rwose abonye imineke yari myiza cyane nanjye narebye ni myiza koko umwana nyina mukurura aranga rwose arakatajya ku mineke numva karukuruzi karimo ko nta wari uyimuguriye ariko narebye nabwo se ndebye nanjye ndavuga nti nuko njyewe nagize isoni nanjye nari kujyayo nkagura y'umwe ku mineke yari myiza cyane ariko umwana ndamwegera turumvikana arawutwara nibwo yakurikiye nyina yari yanze nyina yamuhamagaraga burabura akanga ati ako kari ukuruzi no mu mwana akaba karimo ibyo nibyo byoroshye kuvuga ariko tuvuze ibyacu by'abasaza n'abakecuru aba ari ibindi iyi ni chapitre umuntu atatindaho bitewe ko bavuga ngo ubwira uwumva ntavunika
icyo kintu Bikira Mariya ntabwo cyari kimurimo yarabanye na Roho Mutagatifu ku buryo hari ikibeho yavugaga nk'umuhanuzi ibintu byose yarabirebaga bikamubabaza akongera akarira aya marira ya Bikira Mariya rero atandukanye na yacu ntabwo ari amarira nanone tumenyereye na amarira y'icyizere gikomeye cyane na amarira y'urukundo dukunda cyane muribuka agiye no kugenda yabisubiyemo umunsi wa nyuma yavuze ati ndabakunda icyamurizaga hariya ni urukundo adufitiye icyamurizaga hariya ni icyizere adufitiye ndetse nibyo yavugaga yaravuga ati ndagira ngo bahinduke amazi atararenga inkombe ntabwo yigeze avuga ko amazi yarenze inkombe oya yarafite icyizere yuko dushobora umuntu ashobora kwisubiraho amarira ya Bikira Mariya hari ikibeho wayagereranya n'inyito yakundaga gusubiramo z'indabo za Mariya indabo zi abantu yababonaga imbere ye bameze nk'indabo hariya nari nicaye nakomeje gukururwa n'izi ndabo ziri hano murabona ukuntu nari nziza na ziriya zose ariko zari zintwaye kuko urabona ukuntu zimeze Bikira Mariya ari ikibeho rero ni kuri yatubonaga yabwiraga abana guha umugisha abantu akababwira ati nimuze mwuhire indabo zanjye abantu ukuntu yaturebaga bitewe n'ukuntu adukunda yatubonaga nk'indabo ze ariko nanone akakanuka kagaruka akababwira ati indabo zimwe nazibona zitohagiye rwose ati zindi zitangiye kuma ati zindi zarumiranye ariko zose barazuhiraga nta rurabo na rumwe yabwiye abana ngo ruriya mu rurandure mu ruti nabajije umwe muri bari abana bambwira ko nabo babonaga ari akajaride k'indabo icyo gihe igihe bahaga abantu umugisha batya muracyabyibuka bariyo bari abana iyo bahaga umugisha batya kuko babonaga indabo ndetse hari umusaza umwe ntago namuvugira hano yambwiye ko bamugezeho ngo bamusutseho amazi menshi cyane bamusutseho amazi menshi ku buryo yikanze ati kumenya ibyanjye atari byiza ngo abandi ntago babatindagaho ariko abandi barahageraga abana bakikanga bati ziriya zirumye pe bakabamenaho amazi menshi amarira ya Bikira Mariya rero icyizere aduha ntago ari amarira ameze nk'ayuriya mukecuru nababwiye kuriya mukecuru umwana asohotse muracyamukana nababwiye ntangira umwana asohotse twaraganiriye yari afite ikintu yishinjaga ku mutima we umukecuru naramubonye ndikanga ko nanjye nasigaye mwaye mvuga nti iyo mbimenya uriya mukecuru ntago nari kumuhamagara ngo aze atege imodoka ze hano ngo aje kureba umustari iki gisore cye nari kugishyira hasi nkagikubita ikinyafu gusa pe ariko ikintu yambwiye umukecuru yambwiye aterega padiri ati uyu mwana nta gitsure cya se azi yashatse kumbwira aturebye ni njye ubitera ati ntago mukangara wenda ntaki amarira yacu nk'abantu haba hari akantu ko kwishinja hari akantu ushobora kwishinja niyo waburizwa n'undi ukavuga uti wenda nayo nkoranya niyo mpamvu uburyo bwacu nk'abantu butandukanye n'uburyo bw'Imana cyane na Bikira Mariya avuga kenshi ati nimusenge nta buryarya nicyo kintu avuga twe nk'abantu imibereho yacu iratandukanye cyane kandi no mu Bibiliya babisubiramo kenshi ko uburyo bw'Imana butandukanye n'uburyo bwacu nk'abantu kandi birabibona umuntu aba afite ikintu yishinja ejo bona nari ngiye kugira ikibazo gikomeye ubu mba mfunze hari nshobora kuba hari umwana hari umukecuru wari ugiye gupfa ari njye bivuyeho hari ahantu ku cyumweru nasomeye misa noneho umukecuru aje guhazwa mbona angana na mama neza agize atya mbona intoki
udutsi twinshi umukecuru ukuze ndamureba nabwo ni angara na mama ariko arangije guhazwa nyina arage ntitwabitindaho noneho ndangije misarahantu nagiye ngaruka nimugoroba imana iramfasha turongera turahura mu gasantire kabo abantu bazi imisozi ya muhura ujya ibyumba niho narinde manuka nya umukecuru ndongera ndamu ndawangiza imana ndahagarara mfungura ibirahuri ngira ngo musuhuze umukecuru yaragiye kwiruka kandi hepfo hari icyobo ni imisozi ihagaze yagwayo ubu ntabwo mba ndi hano yari gupfa ngira imana ndamfungura vuba ambonye ati atipadi aragaruka ndavuga nti mama ko wari wirutse muzi ikintu yambwiye cyarampanze arambwira turahagaze mita nibuka ko nta gapfukamunwa mfite urumva ko nge urukundo nari mufitiye bitewe ko mu misa naramwitegereje mona agomba kuba afite imyaka y'umubyeyi umbyara n'ukuntu namubonye n'umutwe ukuntu wari umeze nongeye kumubona ndavuga ngize imana ngiye kumusuhuza ariko we mu guhagarara kwanjye yabonye mikindi ati ngize ibyago rwose ati ntagapfuka mu rwanda tugendanye ndamubwira indo ya ati narangize ngo ugiye kuntwara namubwira nanjye ariko ntagapfuka mu rwanda mfite ati padi ati umutima rwose uracyatera urebye umwene muntu nuko tumeze Bikira Mariya avuga aho hantu arahagaruka cyane bityo ko dufite ibintu twishinja cyane uyu mukecuru yambwiye n'ikindi kintu mu misa nari navuze ku sakramenti yo kwicuza ibyaha navuga ni dufite ibyago rimwe turagenda tukicuza Imana ikatubabarira neza rwose ariko twe ntitwibabarire umuntu akajya kwicuza agahabwa rwose absolution Imana ikamubabarira ariko umuntu akanga kwibabarira ibyo bijya bibaho cyane agasigara yishinja ikintu ariko icyo ntago abize imitekerereze y'abantu bakibona ahandi yuko serivo yacu hari komande idashobora kwakira ntago ushobora kwicara ahantu ukavuga uti ngiye kwibagirwa iki kintu ngihanaguremo iyo ubikoze uba wikozeho icyo kintu ntago kibagirwa ahubwo servo ifite classeri hepfo ikibika ahantu yurose niho uvana ibintu rota kenshi abagira ibyago bakarota bavuga murabyumvise bavomayo bakavuga abantu bagakutwa n'inkuba bati nibyo se umukecuru rero arambwira ati watubwiye ikintu nakibukaga nubwo nonese biba twaganira ibintu byiza ku wari ugiye kwiyica ako kantu Bikira Mariya yakagarutse ati ya mwari muzi ukuntu Imana ibakunda kwakira urukundo rw'Imana biratuvuna ariko ukamenya impamvu biteye ko urukundo tuzi ari urukundo rwacu hagati y'abantu kandi kenshi rubama akantu ntavuze muzi hari chapitre ndagenda ntanduka kuko muri abantu bakuru nta bisobanuro mpa mukeneye mu bintu bimwe sibyo urukundo tumenyereye ni urukundo hagati y'abantu urukundo rw'Imana ruratuvuna kwakira ko turwitiranya n'urw'abantu ndetse no mu isengesho niko Bikira Mariya agaruka ati musenge nta buryarya kuko iyo mpagaze imbere y'Imana nka Kazimiri nshobora kwibeshya nkagira ngo hari chapitre zanjye zimwe Imana itazi bimwe mbese bimuka bihisha tubwo ndi imbere y'Imana sibyo ra ibiyo kubimenya ntago bishoboka Bikira Mariya cyatubwira turangwe n'isengesho ritagira uburyarya bitewe ko ntacyo wahisha Imana turi abantu b'Imana muri make rero niba hari ikintu mbasaba ko dusigaza kuri aya marira y'umubyeyi Bikira Mariya nuko ari amarira atandukanye n'amarira yacu y'abantu ni amarira y'ububyeyi bukomeye bitewe ko yatubyariye umucunguzi bitewe ko yagize uruhare rukomeye
bitewe ko afite ubutumwa bwo kudukurikirana nicyo kimuriza ni nacyo kimugarura avuye mu ijuru ejo bundi hari umuntu twaganiraga tureba amateka y'amabonekero inshuro Bikira Mariya avuye mu ijuru aza hano ku isi afite ubutumwa butandukanye ashaka kugeza ku isi ni inshuro nyinshi cyane ubungubu ndetse zirengaho kuko Kiliziya yatangiye ejo bundi kubara aya mabonekero ubundi ntago yaravugaga Bikira Mariya yaba yaje ni byiza nta wabihakanya ko yaze ariko ntije kure ariko Kiliziya yashyizeho ikintu twita les normes de discernement the norms of discernment bakoresha kugira ngo bamenye abamonekerwa y'ikibeho niyo cyangwa siyo ku buryo ubu hamaze kuba urutonde urarure bukumira ukavuga uti Bikira Mariya ntaga kiba mu ijuru ahubwo buri kanya abamanuka aje kureba abana be hano kuri iyi si bitewe n'inshingano nk'umubyeyi w'umucunguzi wacu nk'umubyeyi wa Kiliziya nk'umubyeyi wacu nk'abakristo buri muntu Bakristo bavandimwe rero niba hari ikintu mvuze nicyo ngicyo kumva uburemere bwari amarira kuri twebwe abantu b'iki gihe yuko anagarutse yashobora kongera kurira ariko tukibuka yuko ari amarira atanga icyizere ntago ari amarira yuko Bikira Mariya hari akantu yishinja nk'aho mukecuru ya ahubwo ni icyizere afite ko twebwe abana be akomeje kutwibutsa dufite ubwo bushobozi bwo kwisubiraho biratandukanye cyane kuko hari amarira y'umuntu wacitse intege ugiye kwiyahura ntabwo arariye ariya ni amarira atanga icyizere cyane ni amarira y'urukundo rw'umubyeyi avuga ati ntakirarenga mwahinduka ni amarira tubona abona abantu nk'indabo ze zimwe nzima zimushimisha akaririmba kibeho yararirimbaga abantu ari ahantu nabivugiye abatari abanyafurika ntabwo nabeshye nta nitwa Kentucky muri Amerika umukecuru umwe arazirambwira ati Bikira Mariya se yajya kuririmba ate n'abana kandi
yabyina ati kuko twebwe muri kiritire yacu umva ko ari ibintu umubyeyi ushimishijwe n'umwana baririmba batera karirimba ndetse yarakabigishije na ikintu kimwe gitangaje muri kiro ya kibeho n'ukuntu Bikira Mariya yinjiye mu muco wacu bari abana bakamwibonamo buri hari umuntu muhuza rwose ntabwo mujya mubibona watangira kuganira ukumva ari ukuntu muhuje byabaye kibeho ku buryo ibintu byose yabasabye ntabwo natari yakagombye kuba akiri hariya kuva icyo gihe amubwiye twavugaga aracyariyo aracyariyo Alfonsine aracyazirikana ari amasengesho yamusabye bitewe ko baganira barumiwe babonye inshuti ikomeye cyane ku buryo amonekerwa y'ikibeho Kiliziya ntabwo yari yabitwemerera cyane ariko tugomba kubona Bikira Mariya nk'umuvandimwe ukomeye cyane nk'umuvandimwe ukomeye cyane mushiki wacu ukomeye cyane bitewe ko atuzi aratuzi ntacyo wamuhisha ntacyo wamuhisha niyo mpamvu rero ariya ni amarira y'ububyeyi ariya ni amarira y'ubuhanuzi ariya ni amarira atanga icyizere yuko aratubwira ati muhinduke mwisubireho amazi atararenga inkombe igihe kiracyahari kandi akadusaba n'ikindi ngira ngo nsorezeho ziriya ndabo nziza ziriya ndabo nziza ubutumwa ziha n'ugusabira ziriya ndabo zigenda zumagatana niyo mpamvu Bikira Mariya abo abona bamushimishije atagarukira aho aratubwira ati nyamuneka nimusabire bagenzi banyu nkuko nababwiye ijambo rya mbere yavugiye kibeho Alfonsine amubwiye ati ariko yaramukunze Alfonsine amubwiye ati nkunda umubyeyi w'Imana watubyariye umucunguzi arambwira ati ariko hari bagenzi bawe badafite ukwemera abasaba yuko nitwe yabwiraga aratubwira ati mwe abumva mufite agatege mukwicisha bugufi mwibuke yuko mugomba gusabira na bagenzi banyu yabwiye kenshi bari abantu indabo nziza yuko zigomba kwita kuzindi ndabo muri make rero nta gishya mvuze ni ukubibutsa ni ukuzirikana icyo ari amarira tubwiye yuko ari amarira y'umubyeyi ari amarira y'umuhanuzi kazi kandi ari amarira atanga icyizere ndetse ari amarira twibutsa yuko mu ijuru amasengesho yacu ahabwa agaciro yuko batwumva yuko bariya twabasabira yuko twabegera Bakunzi ba Radio Mara Rwanda mumfashe dushimire cyane Padri Kazimiri Ruzindaza ku nyigisho nziza yatugejejeho muri kigano tumenye inyigisho za Kiliziya cy'uyu munsi aho yagarutse ku marira ya Bikira Mariya kandi n'igisobanuro cyayo mwumvise ko mu byukuri Bikira Mariya amarira yarize yarafite igisobanuro gikomeye kuko ahanini yabonaga isi igiye kugwa mu rwobo ariko nkuko Padri Kazimiri yabigarutse teho mwumvise ko mu gihe mu buhanuzi bwa Bikira Mariya yavugaga ko isi igiye kugwa mu rwobo tutumvaga ko byagera mu Rwanda ariko muzi ko mu Rwanda habaye genocide yakora abatutsi bikaba byarabaye neza nyuma yuko umubyeyi Bikira Mariya amaze kutuburira ngo dusenge twihane dusenge ari nacyo cyamurizaga abona abantu bagikomeza kwivuruguta mu byaha bikatugeza kuri genocide yakora abatutsi reka rero tumushimire cyane ariko kandi nkuko yabigarutseho dukomeze duhoze umubyeyi Bikira Mariya ayo marira twirinda kugwa mu ngeso mbi zikomeza kumubabaza mukomeze munogerwe rero n'ibiganiro bitandukanye bya Radio Mara Rwanda Tumenye inyigisho za Kiliziya. Urashaka gusobanukirwa n'amahame ya Kiliziya? Waba se ugishidikanya ku nyigisho Kiliziya tugezaho? Tega amatwi ikiganiro. Tumenye
inyigisho za kiliziya.